Mwese abakunda kudukurikira rero kuri iyi YouTube channel ubuzima butoshye, tukaba twongeye kubasuhuza kandi twiringira ko Uwiteka akibarinze, akibakomeje ndetse ari kubahumuriza uko amasaha agenda yisunika, uko iminsi igenda yisunika bitewe n'ibihe by'akaga turimo gaturutse ku iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo giherereye muri Kongo, ariko kikaba kiri kugira ingaruka nyinshi cyane ku bantu batuye mu mujyi wa Goma, wa Gisenyi muri Rubavu mu Rwanda, ndetse n'ahandi mu tundi turere twinshi bitewe n'imitingito ikomeye cyane iri kwibasira ibi bihugu byo muri aka karere k'ibirunga. Rero biradusaba gukomeza gukurikirana kugira ngo tugire byinshi tumenya ku birebana n'iki kirunga ndetse n'ibindi birunga muri rusange, bitwongerere n'ubumenyi muri rusange. Rero ni muri urwo rwego mboneyeho kugira ngo tube twaganira ku birebana n'uko bijya bigenda kugira ngo ibirunga bibeho. Ni ukuvuga ngo ibirunga turavuka tukabibona ni imisozi, bijya kumera nk'imisozi isanzwe, ariko mu by'ukuri ikirunga ntigishobora kuba umusozi, kandi umusozi usanzwe nanone ntushobora kuba ikirunga. Biradusaba rero kujya tumenya ibyari byo kugira ngo tubonere no kunguka n'ubumenyi bw'isi dutuye, tukajya tumenya nuko bijya bigenda kugira ngo biruke, hanyuma noneho rero tukamenya nibyo bintu biba biri kuvamo bitugwa nabi cyane, tukamenya uko biteye. Ubwo rero turajya tubagezaho nuko biri kugenda bimera bitewe n'ingaruka za kiriya kirunga kiri kuruka. Ariko muri uyu mwanya ndagira ngo tuganire ku birebana ni gituma ikirunga kibaho, kuki ikirunga kibaho, biba byagenze bite, kivuka byabaye bite. Rero ni bisanzwe ni ku buzima butoshye, akaba ari Diogene bikora Imana mwumva. Rero ntabatindiye iki kibazo cyo kwibaza uko bigenda kugira ngo ikirunga kibeho, ubu ibibazo byose turabyibaza bitewe nuko iki kirunga cya Nyiragongo cyarutse, kikaba kiri kutugiraho ingaruka zikomeye cyane z'imitingito y'isi, amazu arameneka, andarasaduka, imihanda irasaduka, imiyoboro y'amazi iracika mu butaka, n'ibindi byinshi cyane. Hari ingaruka nyinshi cyane ziri kugenda zitugeraho, abantu bamwe bakasiga ubuzima, ndetse n'ibindi byaremwe byose bikahangirikira, imyaka, ibimera mu gasozi, ibyo byose birangizwa n'umwuka w'ivumbi cyangwa se ibintu bisa n'umucucu ndetse n'ivu bikoze ikintu cy'igicu mu kirere ku buryo biba bishyushye cyane kandi byuzuyemo n'ubumara, aho biguye imyaka n'ibitariyera igahita irumba burundu. Ubwo rero murumva ko ibyaremwe byose biri kuhagirira ingaruka zikomeye cyane. Rero iki kirunga kiratuma twibaza byinshi, twagombye no kubyibaza no kwibaza niba ari ubwa mbere gishobora kuba kirutse mu by'ukuri. Iyo dukurikiranye amateka dusanga ko kiriya kirunga cya Nyiragongo atari bwo bwa mbere cyaruka, kuko nk'iyo dusomye nko ku rubuga cyangwa se ikinyamakuru, ibi binyamakuru bikorera kuri internet nk'icyitwa volcanodiscovery.com, muri kuri iki kinyamakuru cyangwa se ku rubuga rwacyo rwa internet volcanodiscovery.com, dusanga batwereka ko iki kirunga cya Nyiragongo kimaze kuruka inshuro nyinshi cyane. Ni ukuvuga wenda nko ingero twabaha ni nko mu mwaka w'1884 iki kirunga cyararutse, nyuma y'imyaka igera ku 10 ni ukuvuga mu 1894 kirongera kiraruka, hanyuma cyongera kuruka mu mwaka w'1898, ubwo hari hashize imyaka 4 kiriya kirutse nyine. Hanyuma noneho nyuma yaho cyongera kuruka mu mwaka ukurikiyeho 1899, hanyuma nanone tugasanga ko cyongeye kuruka mu mwaka w'1900. Nyuma y'umwaka umwe 1901 cyongeye kuruka, cyongera kuruka nanone nyuma y'umwaka umwe mu mwaka w'1902, ndetse cyongera kuruka no mu 1905.
mu mwaka ukurikiye w'1906 nabwo kiraruka, tukabwirwa ko mu 1908 nabwo cyaba cyarongeye kuruka, hanyuma mu 1911 nabwo kiraruka, no mu 1918 ndetse no mu 1920. Mu 1927 nabwo cyongeye kuruka, hanyuma mu 1977 nabwo kikaba cyararutse kandi nabwo kikagira ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'abantu n'ubw'ibindi biremwa. Mu 1982 nabwo cyongeye kuruka, ndetse no mu 1994, hanyuma cyongera kuruka mu mwaka w'2002 hari ku itariki ya 17 ukwezi kwa mbere. Ubwo rero twongeye kumva iruka ryacyo mu mwaka w'2021, ubwo ni tariki 22 ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka nyine w'2021. Iki kirunga rero kikaba kirutse inshuro nyinshi cyane, kandi kikaba cyangiza byinshi nk'uko n'ibindi birunga n'ubundi bijya biruka bikangiza byinshi. Ariko noneho twahita twibaza cya kibazo cyacu, ese ku kibirunga bibaho bigenda bite kugira ngo ikirunga kibeho? Iki kibazo kibajijwe n'abantu benshi mu mateka yaranze iyi si yacu, harimo n'abahanga ndetse n'abashakashatsi bakomeye iyi si yagize. Byatumye rero ubushakashatsi bwimbitse bukorwa, maze noneho baza kuvumbura ubumenyi butari buke mu birebana no kubaho kw'ibirunga, kuvuka kwabyo ndetse no kuruka kwabyo. Mu by'ukuri iyi si dutuye igizwe n'ibyo tubonesha amaso yacu, ibiri imusozi ku isi nyine hejuru, ubwo ni ukuvuga imisozi, ibitare, ibiti, amabuye, igitaka ndetse n'amazi, ni ukuvuga amazi y'inyanja, ibiyaga, imigezi n'utugezi dutoya. Ibyo ni bimwe mu byo tujya tubona ku isi, hakaboneka n'ibindi biremwa by'ibinyabuzima nabyo dushobora kuhabona, ni ukuvuga inyamaswa ndetse n'abantu. Rero hari n'ibindi biri munsi y'ubutaka, ni ukuvuga ubutaka turebesha amaso, ubutaka dutuyeho, munsi imbere, munsi y'ubutaka imbere y'isi, mu nda y'isi harimo n'ibindi bintu. Ubwo wenda twavuga nk'amasoko, amasoko ariko nanone atari ayanga yatemba hejuru, ahubwo abari mu gitaka mu nda y'isi, ari amariba y'ikuzimu ayo bita denape freatique. Hanyuma hakaba n'amoko atandukanye y'ubutaka agenda agerekeranye, hakaba n'ibitare biba biri mu nda y'isi, ndetse n'ibindi byinshi cyane. Ukomeje ugapfa muri isi ugana mu nda yayo hasi cyane, mu birometero bigera hafi kuri 30 uvuye hejuru ku isi, aho mu nda y'isi harimo inyanja ngari cyane y'igikoma cy'umuriro gishyushye cyane, ku buryo ubwo bushyuhe bushobora kugera kuri degre hafi 700 kugera ku 1200. Ubwo ni mu nda y'isi uvuye ku butaka hejuru ugapfumura ugana mu nda y'isi, ni ibirometero hafi 30. Iyi nyanja rero y'igikoma gishyushye cyane ikaba igizwe n'umushongi w'ibitare ndetse n'ibindi bisigazwa by'ibyabayeho mu myaka ibihumbi byinshi ishize, biba byivanze n'imyuka y'umuriro. Ngo rero iyi nyanja niyo nyanja y'umuriro iri mu nda y'isi, umuriro utazima mu by'ukuri. Ubushyuhe bw'indengakamere bw'iyi nyanja y'igikoma yaka umuriro utazima ihora itogota cyane, ubushyuhe butuma ihora itogota cyane. Ibyo by'ubwabyo nibyo bituma ihora ishaka aho yapfumurira kugira ngo ipfumure ubutaka, hanyuma noneho isuke ibyo bikoma imusozi hejuru y'ubutaka cyangwa se hejuru ku isi. Iyo bisohotse biza biherekejwe n'ivu ndetse n'umukungugu mwinshi w'ibintu bimeze nk'umukungugu bishyushye cyane kandi byaka umuriro ndetse byuzuyemo n'ubumara bwinshi cyane, ku buryo bikora ikintu cy'igicu gishobora kugera mu birometero byinshi cyane uvuye aho byasohokeye, kandi bikangiza byinshi mu binyabuzima biri aho biguye. Bwaba ubuzima bw'umuntu bushobora kubononekarira ndetse bikaba byabuhitana, kuko bikubuza uguhumeka neza nk'uko bisanzwe, ndetse n'ubuzima bw'inyamaswa n'ubw'ibimera nabwo bushobora kuhangirikira. Iyo ibi bikoma byaka umuriro bimaze gusohoka mu kirunga, biratemba maze bigakora uruzi rumwe cyangwa se inzuzi nyinshi z'ibintu by'urusukumi rw'umushongi waka umuriro, utwika ibintu byose biri aho uwo mushongi unyuze cyangwa se urwo ruzi rw'umuriro
bw'umushongi w'umuriro rutembeye. Ibyo rero nibyo bita amahinduri. Iyo bihuye n'umwuka wo hanze nyuma y'igihe runaka birahora bigafatana kandi bikarema ibitare by'amabuye binini cyane kandi bikomeye cyangwa se amabuye matoya aringaniye. Ayo mabuye rero niyo bita amakoro. Ni amabuye yo mu bwoko bw'amakoro akunda kuboneka mu nkengero z'ibirunga. Hakaba habaho rero ibirunga bita ko bisinziriye cyangwa se ibirunga byazimye, hakaba n'ibindi bita ko bikangutse cyangwa se volcan actif. Hanyuma noneho rero byo bikaba bishobora kuruka ibyo bya bikangutse volcan actif bikaba bishobora kuruka igihe icyo ari cyo cyose. Bavuga ko ikirunga gisinziriye cyangwa se cyazimye iyo kimaze imyaka itari munsi ya 200 kitaruka. Mu isi yose hakaba habarurwamo ibirunga bigera nko ku 1500 bikangutse biri ku butaka, no kuvuga volcan terrestre, ndetse hakaba hari n'ibindi birenze uyu mubare biri munsi y'inyanja, ibyo bita des volcans sous-marins. Izi volcans sous-marins, ibi birunga biri munsi y'amazi y'inyanja, bikaba ari byo byinshi cyane ku buryo tubwirwa ko mu birunga biri mu isi ibigera kuri 90% byose byibereye munsi y'amazi y'inyanja, cyane cyane by'umwihariko inyanja ngari. Iyi nyanja ngari y'amahindure rero iri mu nda y'isi, ni ukuvuga rwa rusukume rw'ibintu by'umushongi bimeze nk'ibikoma bya kumuri rutazima biri mu nda y'isi, bihogahora bitogota, hari n'igihe byishakira inzira. Noneho rero aya mahindure agashaka uko yasohoka hanze, aho iyo nzira ibonetse hakazamuka umusozi utaru hasanzwe, ari nabyo byitwa nyine byitwa aho byavukiye hakitwa ikirunga, umusozi ukitwa ikirunga. Iyo bishobotse, iyo bishoboye gupfumura bigasohoka hanze, biba byivanze n'imyotsi y'umukungugu myinshi ndetse n'ivu bishyushye cyane kandi byuzuye mu mara bishobora kwangiza ibinyabuzima. Iyo bisohotse rero bidafatiriye cyane byorohereye kwa kundi bitemba mu buryo bworoshye, icyo gihe bisohokamo bitagoranye cyane, icyo gihe biratogota nyine bigatemba inyuma y'ikirunga kandi bigasohokana na ya myuka ndetse na wa mukungugu mwinshi cyane bishyushye kandi byuzuyemo ubumara. Noneho rero ugasanga icyo gihe ntabwo bijya bitera ingorane zikomeye cyane, ntabwo bigira ingaruka zikomeye cyane hanze aho byasohokeye. Ariko noneho iyo bisotse bifatiriye cyane ya myuka n'umukungugu ndetse n'ivu bya bindi byuzuyemo n'ubumara, bijya bibura uko bisohoka ku buryo bworoshye, cyane cyane ya myuka mibi ishyushye nayo y'umuriro bijya bibura uko bisohoka mu buryo bworoshye, maze noneho bikajya bisohoka biturika nk'amabombe, n'ubundi mu gifaransa nibyo bita de bombe volcanique. Hanyuma noneho rero bigatera urusaku rwinshi cyane ndetse bigatera n'ingaruka zikomeye cyane, bikajya bijugunya hanze ibitare bikomeye cyane binini kandi noneho byakumuriro. Ibyo ngibyo, ibyo bitare nyine by'umushongi binini byakumuriro bikaba bisohoka hanze ndetse bikaba bishobora kwangiza n'ibintu byinshi. Ubu buryo bwo kuruka rero bisohora ibintu bimeze nk'amabombe volcanique, ubwo buryo bwo kuruka kw'ikirunga nibwo bujya bwangiza ibintu byinshi cyane kurusha ubwo twavuze mbere, ni ukuvuga cyagiye nyine y'amahindure yasohotse adafashe cyane. Ibi bitare by'amahindure bya kumuriro bikaba ari byo bya bindi byanditse mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka. Ku bakunda gusoma nka kiriya gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka nko ku rupapuro rwa 29 ku isubi yaho ya 58, niho batubwira ngo isi izasandazwa n'amazuku ari munsi y'ubutaka, izo mbaraga z'ikuzimu nizirekurwa zigasohoka bikomotse ku mitingito zizaheha ubutunzi bwarundanijwe imyaka myinshi ba nyirabwo bicisha abakozi babo inzara. Ubwo bakoresheje ijambo guheha, iyo umuntu aheshye muzi neza ko nk'iyo baheha umwanda bamaraho ku buryo unahanagura neza byanashoboka ukahoza ku buryo umwanda udakomeza kuhanuka utahasigara. Baravuze rero ngo ibi bintu nibizamuka bitewe n'imitingito y'isi, maze noneho bigatera ayo mahindure hejuru, bizaheha ubutunzi bwarundanijwe imyaka myinshi ba nyirabwo ndetse bamwe bicisha abakozi babo inzara, kandi n'abavuga ko bemera Imana ntibazarokoka
iryo hungabana rikomeye muri ibyo bihe byegereje iherezo rya byose. Muri ibyo bihe byegereje iherezo rya byose, turabwiye ngo n'abemera Imana ntibazabirokoka. Ubwo icyangombwa ni ukwihana, atari ukuvuga gusa ngo wemera Imana. Kuyivuga no kuyemera byonyine ntabwo bihagije kugira ngo birokoke. Iyo tukomeje kuri paji ikurikiye ya 30 isubiye ya 61, baratubwira ngo mbere yuko umwana w'umuntu atunguka ku bicu, ibyaremwe byose bizateraganwa mu buryo bukomeye. Imirabyo yo hejuru yifatanije n'umuriro wo ku isi bizakongora imisozi nk'itanura, maze rijugunye umuvumba w'amahindu ruzatwika ibirorero ndetse n'imigi. Ibitare binini biri gushonga bijugunywe mu mazi n'imbaraga z'amazuku ahishwe munsi y'ubutaka. Ibyo bitare bizatera inyanja gutogota maze bivemo ibitare, igitaka ndetse n'ibitare. Ubwo noneho nibwo hazabaho ibishyitsi by'agatangaza, kandi abantu benshi bazahasiga ubuzima. Ndetse nk'iyo usimbutse ugasoma nk'isubiye 64 kuri paji 31, ho baranavuga ngo inzara zizaba nyinshi, ibyorezo bizahitana ubuzima bw'abantu benshi. Tugoswe n'akaga gakomotse ku mbaraga zituzengurutse z'imirimo ya Satani itagaragara. Nyamara imbaraga y'uburinzi bw'Imana n'ubu ngubu iracyakora. Aya niyo mahirwe dufite, nuko n'imbaraga y'uburinzi bw'Imana nayo iri gukora, naho ubundi Satani yaduhitana mugaye nk'ako guhumbya. Mu by'ukuri rero, ahantu ibirunga biri nubwo byakwinjiza akayabo k'amafaranga runaka, ni ukuvuga mu karere birimo, ariko kandi nanone biba ari isoko y'akaga gakomeye ku bahaturiye. Mu gihe icyo ari cyo cyose birutse, iri shyano rishobora kugwirira abahatuye, bikaba byakwangiza n'ibindi byinshi cyane ndetse n'imitungo myinshi. Kuko tunabwiwe mu gitabo nk'ubuhanuzi, baratubwiye ngo bizahitana ubutunzi bwinshi ndetse bizaheha ubutunze abantu bamaze imyaka myinshi cyane barundanya. Ibirunga byinshi rero bikaba ibirunga byinshi biriho ni bitumburuka bikagaragarira hejuru y'ubutaka. Twababwiye ko hari nibiba byibereye munsi y'amazi y'inyanja, kandi bikaba ari byo byinshi kuko biri ku kigero cya 90% by'ibirunga byose biri kuri uyu mubumbe dutuyeho witwa isi. Ariko kandi nanone hakaba hari n'ibirunga bigufi bidatumburuka ngo imitwe yabyo igaragare hejuru ku butaka. Kuba ibirunga byinshi byibera munsi y'amazi y'inyanja, twavuga ko ari amakuru meza kuri mwene muntu no ku bindi binyabuzima biri ku isi, kuko ibirunga bikunda guteza amakuba akomeye cyane ari bya bindi biri hejuru y'ubutaka. Kuri ibyo birunga bigaragara hejuru y'ubutaka rero, 75% byabyo, ni ukuvuga biri hafi 3/4 byabyo by'ibirunga byose biri ku isi, bikaba byibereye ku muzenguruko cyangwa se ku mukandara w'umuriro, icyo bita ceinture de feu, ku mukandara w'umuriro w'inyanja ngari ya Pasifika, ni ukuvuga ahakikije inyanja ngari ya Pasifika, ya yindi iruta imigabane yose y'isi uyiteranije, ni ukuvuga ahari ubutaka hose wateranije, iyi nyanja ngari ya Pasifika ikaba iharuta. Bikaba rero bikoze uruhererekane ku nkengero z'iyo nyanja ngari ku burebure bungana n'ibirometero bigera ku 40,000. Ibirometero bigera ku 40,000 ku nkengero z'inyanja ya Pasifika, aho ngaho niho hari uruhererekane rw'ibirunga byinshi. Bityo rero ibihugu nka za Indonesia, nka za Philippines, nk'Ubuyapani, nka Mexique ndetse na Chili, akaba ariyo mpamvu bihorana akaga ko kwibasirwa n'iruka ry'ibyo birunga. Ibindi birunga rero bikaba biherereye ku mukandara w'inkengero z'inyanja ngari ya Atlantika, umukandara bita umukandara w'umuriro, uri ku nukuvuga ku nkombe z'inyanja ya Atlantika cyangwa se akikije inyanja ngari ya Atlantika, akaba ari nabyo birunga bikunda kugaragarira mu bihugu bya Afrika y'Uburasirazuba ndetse no muri Amerika yo hagati ndetse no mu Burayi, cyane cyane by'umwihariko nko mu gihugu cy'Ubutaliyani ndetse n'ikitwa Iceland. Utu turere tw'isi rero tukaba ari two tujya dukunda kwibasirwa n'ibi birunga tuvuze. Ubwo rero natwe tukaba tubarirwa ahangaha muri aka karere k'ibirunga bikikije inyanja ngari ya Atlantika.
Ubwo rero kwari kugira ngo tugire bimwe tumenya mu birebana n'ibi birunga, kandi noneho mbere yo gutandukana tukaba twabamenyesha ko turakomeza kubagezaho byinshi muri ubu bumenyi kugira ngo turusheho kubwira mwene muntu akaga kamwugarije no kugira ngo akore ishoboka byose arokore umutima we ndetse arokore n'ubugingo bwe by'umwihariko, kuko murabona ko akaga gashobora kukugurira isaha iyo ari yo yose ndetse umuntu tu ari wo wose urupfu rushobora kugutungura, cyane ko muri kubona hari n'abari guhitanwa n'ibirunga mu buryo butari bwitezwe, aho imitingi iri kuyuza amazu akiyasa agaturika ndetse amwe agahirima agahitana ubugingo bw'abantu. Ubwo rero na aho tunyura ku isi hirya no hino tugenda dufasha amaraso mu ntoki, bisaba umwiteguro ukwiye kandi mu gihe gikwiye, icyari cyo cyose uzi neza ko ushobora kuva muri uyu mubiri, bisaba kuvamo witeguye no kuzabana n'Imana mu bwami bwayo. Mbere ya byose kandi tukaba twakongera kubabwira ngo mwibuke gukora subscribe, mwiyandikisha cyangwa se mukora icyo bita sabone, hanyuma abayikoze nawe mwibuke gukora share kugira ngo mubyoherereze n'abandi mubibasangize, twese hamwe dukomeze gusangira ubumenyi bukomotse ku bitangaza Imana yadukoreye itwungura ubwenge, kandi noneho twaba twese duhuriza kubona kuri icano ubuzima butoshye. Dukomeje kubaragiza Uwiteka rero, kandi tubasaba ko mukomeza kuzirikana bariya bagenzi bacu bari mu kaga gakomeye cyane gatewe n'ikirunga cya Nyiragongo, haba abahitanwe na ririya ruka ryacyo, haba n'abandi bantu bakomeje guhitanwa n'imitingito ya itewe nacyo, cyangwa se abakomeje kubigiramo izindi ngorane nko guhomba imitungo yabo ndetse no kwagirira izindi ngorane. Twese rero dukomeze gusabirana ku Uwiteka, kandi dukomeze guhuriza imitima yacu ku Mana, tunakomeza no kwisaba ngikomeze yegere umutima buri wese iduhe ihumure rikwiye. Ubwo nibyo twese turakomeza gusabirana mu izina rya Yesu, amen. UBTV, ubuzima butoshye.